Facebook ni kwesha cyane ahita mbona nahise narafollowinze nko like none bituma bigwanana byose mu mukoze kwita mbibona nje kwera ko mbikunda bagomba kwikundisha nabandi nkunda sport ndayikora ndayikurikirana noneho byakarusho ikintu cyatumye mba attracted cyane harimo kuba mwara focusinze kuri sport na development kuba rero njewe na muri imyaka myinshi nimaze ndi kumwe n'abana ntoza abana mu centre y'abana batoya oh uri numutoza ya centre byatumye rero mba interested cyane kubikurikirana nkanjye numva uburyo musesengura development ese ni gute mu minsi nimwe twagira equipe zikomeye so bituma rero mubikurikirana cyane nkabishyaringa cyane Clementine Jacques wa mugeni iki Jacques rero yanaturutse kure yaturutse Rwamagara sikure cyane ariko harimo akagenda Rwamagara sha Jacques yambwiye ati njyewe rero ndi umufana wa Chelsea ni umufana wa De Bruyne yes De Bruyne ni umufana wa Chelsea nkaba mufite ino misirago bimeze neza Chelsea hano bimeze neza na jezi birimo jezi irimo nkaba kubera ko yambwiye ko ari n'umurezi navuze nti hano hari akarauta keza cyane yateguye aka karauta rero naka Airtel wow aka karauta uzajya ugakoresha ahantu hose uzaburi kuko kayura wagashyira mu mufuka ukagenda aka karauta ndazi ko kazagufasha kabisa shakica amakuru y'itoze abana bayigezweho byiza cyane jezi nayo irimo aho jezi irimo aho oya yinshi igaragaza abantu tagira ngo ni n'igiho wa blues tatu Jacques gatatu kora likes yawe follow kuri za Facebook Instagram n'ahandi hatandukanye ubonye mu jezi ya The Blues yawe kabisa congratulations nare rero nsanga iyo cyaza numukunzi wa sport abantu mugiye azaba ari gutoza reka muhe headphone azaba yiyambariye ari no kutwumva kabisa byiza cyane ibihembo rero nibyo twamugeneye Jacques haguruka banagufotore mu byukuri ni byiza cyane ni byiza cyane twagiye tubigarukaho tinyamura mukurikira imbuga nkoranyambaga zacu Facebook Instagram Twitter YouTube channel abo bose rero ibihembo birahari biragaragara ko ibyo twavuze ibyo Clementine ni team bateguye bitasigaye mu magambo gusa ibihembo rero abo banyamahirwe bakaba babibonye Jezi kuva Rwamagana karauta keza ka Airtel internet azameze neza ama headphones ndetse na Jezi aterekamo na ka Jezi Jacques mu jambo rimwe ubyakiriye gute ngira ngo sinzi amaze kubimbwira semwa ngo birandenze n'ubwa mbere nsindi ibihembo ndavuga ahubwo noneho BNBFM ubanza ngiye kuyikundisha n'abandi bo kabisa bo mu karere kuko mvuze ngo murenge nawe ngarukiye hafi kandi uko kwa sport mukwane byiza cyane aya appreciate a lot urakoze cyane urakoze cyane ugumeho rero kuri Facebook arakoze cyane Jacques dukomeze Clementine ntago wagarukiye kuri Facebook hari n'undi yego hari n'undi wa kuri Twitter yitwa ni amazina yara yatubwira ariko kuri Twitter yitwa ngo muyandi makuru uyu niwe njye numva muyandi makuru nawe yicare tumwakire yegere mikoro nawe yakurikiye cyane BNB kuri Twitter cyane arasharinga cyane muvandi amakuru yawe amakuru ni meza muyandi makuru bimeze bite se muyandi makuru ikigezweho ubu ngubu nageze mu rugo wageze mu rugo amazina yawe nyayo wiswe n'ababyeyi n'ayahe Nkundimana Mark wakurikiye cyane urubuga rwitwa Twitter rwa BNB FM mwese yego kubera iki warwitayeho cyane BNB gifata nk'umuryango kuko kuva yashingwa ntago nigeze nsibana rimwe kuyikurikira kugeza na n'ubu ngubu rero ikintu cyose kiri ku mbuga nkoranyambaga zayo mba ngomba kurayikinga yego ubona Twitter yacu imeze gute niba uri umuntu ukunda gukoresha Twitter cyane muri iyi minsi ntago bimeze neza sinzi akabazo kabayeho ariko ubundi abagari amakuru yose ushaka ntugomba kuyakura Clementine nawe yaragize kuri Twitter cyane yarasharinze Mark
yarasharinze cyane turanamushimiye. Yambwiye ati ngiye rero mfana Real Madrid. Mfana wa Real Madrid. Los Blancos. Nawe wamuteguriye akantu. Real Madrid. White ya Real Madrid irimo. Cyane. Wow. Mark. Jezi ya Real Madrid ngiyo rero. Yego ndabashimiye. Service ya marketing ya B&B bayiguteguriye. Ngiyo Twitter rwa gukurikira Twitter. Ni Jezi gusa? Oya. Harimo na telefone. Ehe. Oh. Wow. Atina bayateguye. Yateguye. Telefone ya Tecno? Yego. Akazamo na ecouteur nawe azaje yambara. Akatwumva. Nazo za Tecno? Yego. Okay, Mark. Karaza. Yakse yawe ni iyihe? Ndishimye cyane. Komeza rero ukurikire imbuga nkoranyambaga za BNB FM mwese. Niki wabwira abandi kunda kuzikurikira cyangwa bazikurikira gake barahombye barahombye no hano hambere wakura makuru agezweho kandi abaho n'ibindi byinshi byiza byaranze imikino mu gihe cyashize yego no mu bigezweho byose no wabisanga ni byiza cyane nawe urakoze cyane rero utuye mu karere voka mu ruhango ariko mbakicukira aho bakicukira ubwo rero uzakurikira bakomeza gukurikirana BNB telefone nziza cyane amayikute ndetse na jezi ya Real Madrid uzajya uyambara rero ugiye kuyireba ni byiza cyane rero Clementi kuri aba hari unabonye wambajetse mwaba seleksiyonye gute dufite umuntu ushinzwe social media wacu yego Samiri niwe waduhaye afite uko yagiye abigira aduhereza batsinze okay aba rero nibo twabonye batsinze kuri social media za yaba Twitter Facebook ndetse dufite n'undi wa Instagram na wari hano okay Mark ndibaza rero uzakomeza kurikirana urubuga rwa Twitter rwacu yako mfite n'abandi bantumye abantu bava muri groupe ya WhatsApp ya BNB nanjye mbamo kuva yatangira mabwiye ngo mbasuze cyane okay urakoze cyane urakoze cyane Mark muri groupe yego Umva kuntu wo mu rugo ko atandukanye na Marco kuri social media ariko urabona kuri mikoro yatuje cyane ariko ndume koko na Marco muri group yego ni ngiye ati murabaremeye batumye basoza umwaka batanga umwaka neza nibyo urakoze cyane nawe ufata agafoto k'urwibutso ngo mukanya tuza gushyira no kuri imbuga nkoranyambaga niyo Twitter arakoze cyane rero Mark akaba rero nawe telefone aritonze cyane ariko bon kereka nimba Bukayo nameze nka Maka byaba bitangaje Bukayo aba ari mucuka gusaba arahunga Bukayo wahemba WhatsApp we yazari wa mbere barakoze cyane rero nibyo twagiye tubigarukaho cyane ni imbuga nkoranyambaga za BNB nibigarukira gusa mu kuzikurikira nibihembo biri hejuru ibyo byose ushobora gutsindira ibihembo nago bigarukira kuri Twitter nyuma ya Facebook Twitter na Instagram hari abakoresha Instagram cyane BNB natwe rero kuri Instagram twitwa BNB FM umwizi hari abakora like ku byo dushyiraho buri munsi Clementi nawe umuvandimwe ndabona nawe tahiwe undi muvandimwe uno wa Instagram ni Instagram muvandimwe bitese ni sawa witwa nde se amazina ni Shimiye igira mikoro neza amazina ni Shimiye Joseph Shimiye Joseph wakira uto ko wicaye kuri micro donc muri studio ya BNB kuri micro za BNB ewa ni ibyishimo bikomeye kuko nago nari nzi ko natsinda nagiye mbigerageza ejo nibwo nagiye kumva nimugoroba numva baramamagaye yego bamenyesha ko ndi umunyamahirwe ariko nago nari mbyizeye kwa kundi ubone hari abantu benshi nako kavuga tereka nkomeze yego ngerageza amahirwe umusumwe kuki Instagram ya BNB uyitaho cyane niyo nkunda gukoresha cyane niyo nkunda gukoresha cyane gira mikoro neza nkunda gukoresha Instagram cyane ukuraho iki niki ubona kiriho ni ukuraho iki kuri Instagram yacu Instagram yanyu menyeraho amakuru atandukanye niyo ndi mu kazi nabashije kubumva njyaho nkasanga hari ibyo mwagiye mpostinga ndasoma natanga komateri nka sharinga yangiza nkamenyeraho amakuru mba namenye nabashije kumva radiyo ufite nk'imyaka ingahe ndi kubona ari muto ya CD 21 makumyabiri n'umwe nawe rero ubwo nawe ibihembo byo birahari Clementi birahari yambwiye ati njyewe rero ndi umufana wa Arsenal cyane
numurashi numurashi the Ghanas the Ghanas guna guna jezi nayo wana mutonzo rubuki mutupu wayibona jezi kabisa ni jezi rero BNB FM mwezi ya guteguriye kamata na afiteho na lauta okay nayo naweza je yifashisha internet lauta ya Airtel rachari mutoya internet zagufasha so harimo na ecouteur nazo uzaje yifashisha fandim byakiriye gute ndishimye cyane ah nawe ufata ibihembo byawe mukanya bagukubitaga picture bahite bashyira kuri Instagram ubwo ndizera kuza kuba uwa mbere mu gukanda like kuko noneho ifoto yawe igiye kuri Instagram ya BNB FM umwezi so n'abanyamahirwe rero abanyamahirwe bagera kuri bane wa kanara tegerejwe barabizi ko muri categories ari zashyizweho ni no kureba umuntu ukora subscribe Ni BNB FM umwezi. Clementine ibihembo arabifite hariya reka rero tumushimire cyane Clementine ijambo rimwe niki wabwira baduteza amatwi abadukurikiye cyane cyane gukurikirana imbuga nkoranyambaga za BNB FM mwese icyo nababwira mbere na mbere nabashimira cyane izina rya BNB FM ikindi nababwira ko bakomeza kudukurikira bagakomeza gukunda ibyo dukora bagakomeza ndetse no umuntu uwo muntu niwe nshaka cyane wa YouTube ndamushaka ubwo niba tangire uyu munsi ubu bari njye gitsinde mwakima Clement cyane ndaje ngire nzaryamira janje igitangaje no kuba wabikoze so nije nije barakoze cyane Clementine muri service ya marketing ya BNB FM mwezi nawe rero bite bikore rero uyu munsi umva ko usigaye munyamahirwe usigaye ari wa YouTube channel ni byiza cyane rero dushimira aba bavandimwe batanye ibihembo byabo felicitations kuko ibi bihembo bijye gukanywa birenze telefone ibaze ngira telefone vuba Kuteri, jezi, tamakipe yabo bakunda, byiza cyane. Imbuga nkoranyambaga zacu rero zirahari zirakora amasaha yose 28 kuri 28.